kubakorera ibihangano byinshi pe. Ndumva niba aka kanya Danizo ndi ku rwego rwo kuba naba ndi gukora indirimbo video, mfite n'indi iri muri studio ya audio itararangira. Nteganya yuko nshobora kurangiza iyo video n'iyo ndirimbo yindi ntabwo nayishobora uri kuyikora, turasireya niba uri kuyikora, bayita "Waranyuze". Nayo ndumva nimara gusohora iyo video yayo, nayo izajya cyo ndahamya yuko nta n'indi minsi nimara gufata audio nzahita nsohorana na video yayo. Ibyo byo ndumva bibahamiriza. Diamond nyine we aba afite ikibazo cy'uko ngo nta munyarwanda na muhanzi wo mu Rwanda azi, kandi azi gukora ibitaramo hano mu Rwanda. Nicyo kintu kimbabaza. Kandi yakoranye n'indirimbo na Mico, arangije aranamuhinduka ngo nta video bakora. Diamond yaratangiye kugafata, ariko ibyo ngira nta n'akanya nabiha nyine. Diamond yaragafashe na sinzi ngo ejo bundi numvise ngo yanasinye muri, sinzi indirimbo ngo yasinyemo, nakuti ukuntu byagenda. Gusa hari ikintu nabwira abafana banjye, yenda abantu bankunda bareba n'ibiganiro, ibintu nkora cyangwa n'indirimbo ndi gukora. Gusa muri iki gihe akazi ko karahari kuri Danizo, kubakorera indirimbo nyinshi. Hari iyo ndi gukorera video mwabonye kuri channel yanjye ya YouTube, coming soon. Nshaka kugaragaza ko ngiye gusohora iyi video, mo hagati ndaje kugira ikibazo, mpura na accident, ngira impanuka, barangonga, maze igihe ndwara byatara. Ariko gusa mwihangane, ndumva mu minsi igiye kuza ndimo ndumva ndi koroherwa. Ubu ndi kubasha no kuvuga. Mbere ho nta nubwo nabashaga kuvuga kubera ko nari hano gutya ku munwa hari harimo indodo. Sinzi niba uri kubireba neza, hariho hameze nk'aho hakomeretse. So hameze nk'aho hakomeretse ku munwa. Nicyo kintu cyatumye ino video iri gutinda gusohoka. Gusa nyine video yo ndumva ubu ngubu ndi koroherwa, ndi kumera neza cyane. Video yo ndumva noneho bigiye gusohoka. Ngiye gutangira muri kiriya cyumweru shootinga, nyuma y'ibyumweru 2 yenda ndaba nyibahaye, kubera na editing ntabwo ari ugupfa guhita nyine isohoka nimba twayishootinze. Gusa nicyo kibazo cy'amatsiko nari mfite nashaka kubwira abafana banjye, kuko nasizeho ko iriya coming soon nategereza murabura. Kandi buriya coming soon yagiyeho kuri channel iri kugaragaza ko video yenda iri hafi gusohoka, yarangije gufatwa amashusho. Ubu niho tugiye gukomeza gufatira ayandi mashusho, indirimbo igasohoka, nkayitura abaturage, nkayitura u Rwanda, kuko Abanyarwanda nibo numva ndi gukorera koko. Ino ndirimbo njye numva ari n'iy'amateka kuri jyewe, ukuntu ari amateka ino ndirimbo. Mw'ejo bundi tuba tugiye kurangiza shoot yayo, nkoramo agisida. Indirimbo ndayikoze na kera, ndanayibika, ariko kubera komeza kuyikunda n'abantu bakomeje bakambwira waduhaye video y'indirimbo, niyo mpamvu ngiye kubaha ino video. Kandi ndumva igiye gusohoka. Izina ni rya rindi, ni Danizo, cyangwa se ukandikaho Danizo G, ukankurikirana niyo twavuga.